Burya iyo nta makuru nta n'ikiba, kuko iyo ufite amakuru y'ibintu ushobora kubikora neza. Reka tubirebere hamwe amabanga yagufasha gutsinda ikizami cyo gutwara ibinyabiziga, permis définitif. Ibanga rya mbere, ugomba kuba umeze neza mu buzima bwawe, nta stress ufite, uri fresh. Iyo umeze neza n'icyo utekereje kigenda neza. Iyo umeze neza n'icyo ugiye gukora kigenda neza, ukagikorana ubuhanga n'ubwitonzi nta gihunga, kandi ukagera ku ntego wihaye. Icyo ni icya mbere cyagufasha gutsinda. Icya kabiri, ugomba kuba ufite amakuru y'ibintu ugiye gukora. Nimba ugiye gupuratika ibintu udafitiye amakuru, icyo gihe iyo urimo urabikora urahuzagurika. Muri make ugira igihunga cyinshi, bikagutera n'ubwoba. Niyo mpamvu mbere yo gukora ibintu ugomba kuba ubifitiye amakuru. Ayo makuru rero niyo bakunda kwita théorie. Nimba ugiye gukora ibyo ugiye gukora, banza umenye muri théorie bikorwa bite, ese bikorwa ryari, ese ni gute babikora? Icya gatatu, menya ibyo ugiye gukora uburyo bikorwamo. Icyo gihe ubikora neza ubyizeye, nta bwoba, nta gihunga, kubera ko ibyo ugiye gukora ntushidikanya uburyo bikorwamo. Muri rusange bituma ugera ku ntsinzi kuko ubifiteho ubumenyi buhagije. Niyo mpamvu rero mwebwe mukurikiye ino videwo, nimba ugiye gutwara ikinyabiziga cyawe uri mu kizami, menya neza ko nta échec ufite muri buno buryo butatu tumaze kuganira. Murakoze, reka mukomeze gukurikira The Chain Services TV kugira ngo muhabwe izindi mpanuro n'impuguro. Niwitwara neza muri izo nama tumaze kuganirira hamwe, uzabasha gutsinda ibizami bakunda kubaza byo gutwara imodoka, ibyo bita permis définitif. Uzabasha gutsinda amakona, ubashe gutsinda parking, ubashe gutsinda circulation, ubashe no gutsinda démarrage. Icya mbere ni amakuru.